amahoro y'Imana akomeze kubana nawe nshuti mwene data mushiki wacu wamaze gukora subscribe kuri channel yacu ya VPMSPS channel yivuga abutumwa nanone y'abamisioneri bishyiri hamwe kuzamura ibyanditswe byera voluntary Pentecostal missionaries for scripture progress. Hanyuma rero nkuko mubimenyereye muri iyi minsi turi kugenda tubagezaho inshamake y'ibitabo bya Bibiliya kugira ngo bigufashe gusoma Bibiliya igitabo cy'Imana yawe ucyumva neza Imana itugirire neza. Uyu munsi rero twabateguriye inshamake y'igitabo cya Yeremiya. Yeremiya muramuzi, abenshi bamwita umuhanuzi w'ibibazo, umuhanuzi w'amarira, umuhanuzi w'amaganya. Hanyuma rero uyu muhanuzi Yeremiya yahanuye inyuma ya Yesaya, bishatse kuvuga yuko ibi bitabo bishobora kuba bikurikirana mu bihe by'amatariki cyangwa se mu buryo chronologique. Reka tutangire na kino gitabo. Iki gitabo cya Yeremiya umwanditsi wacyo ubwacyo ni Yeremiya nk'uko kibigaragaza mu gice cya mbere umurongo wa mbere. Hanyuma kino gitabo rero cyanditswe hagati ya 630 na 580 mbere ya Kristo. Impamvu iki gitabo cyanditswe ni iyihe? Igitabo cya Yeremiya gikubiyemo ubuhanuzi busoza ku Bayuda, imbuzi ku bijyanye no gusenyuka kurusengero, igihe cyose ishyanga ryari kuba ryanze kwihana. Tubibutse yuko ubushize twiga igitabo cya Yesaya, twabonye neza yuko icyo gitabo cya Yesaya cyanditswe abisirayeli bafite amahoro. Bari bafite intambara ebyiri gusa barwanaga, kandi nabwo Imana ikabarengera, abanzi babo bari Abasiriya n'Abanyegiputa. Ariko hagati mu gihugu bari batuje, bari bamaze imyaka 50 guhera ku ngoma ya Salomo batabonye ibyago n'akaga gakomeye, bityo abisirayeli bari baradamaraye. Mbibutse ko bari mu gihugu cy'amasezerano Imana yari yarabasezeranije. Wewe usoma kino gitabo cya Yeremiya ujye umenya aho ibintu byabereye. Ni ukuvuga nanone rero Yeremiya asaba abisirayeli kwihana, kandi akavuga ko nta kizabuza kurimbuka kwa Yerusalemu mu gihe batari kwihana gusenga ibigirwamana kwabo. Abisirayeli basengaga izindi mana, basengaga imana zitari Uwiteka wabakuye mu gihugu cya Egiputa. Hanyuma rero weho usoma igitabo cya Yeremiya menya yuko ari igitabo nanone gikurikirana ku buryo bwa hafi n'igitabo cya Yesaya. Ni ibitabo biri chronologique byakurikiranye mu matariki, bityo Yesaya yaramaze guhanura, hanyuma amaze guhanura murabizi neza yuko Yesaya yaje gupfa ku ngoma ya Manase, ari na Manase umwishe. Manase muramuzi, reka mbibutse yuko Manase ari umuhungu wa Ezekia yabyaye mu myaka 15 Imana yamwongeje. Reka twikomereze. Hanyuma rero muri kino gitabo reka turebere hamwe imirongo fatizo. Imwe mu mirongo fatizo nanone iboneka mu gitabo cya Yeremiya. Reka dusome Yeremiya igice cya 5. Ni amagambo avuga ku guhamagarwa kwa Yeremiya. Imana ubwayo niyo yahamagaye Yeremiya. Nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Uko ni ayo niyo magambo yo guhamagarwa kwa Yeremiya. Imana yamumenye akiri mu nda, kandi mushyiriraho kuzaba umuhanuzi. Yeremiya ibice 12:9. Umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, ufite indwara kandi niwizere gukira. Wizere gukira, ninde ushobora kumenya ukuri? Yeremiya ibice 29:10-11. Erega nzi ibyo nibwira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Dusome nanone Yeremiya ibice 52:12-13. Nuko mu kwezi kwa gatanu, ku munsi wa 10 w'uko kwezi, ari uwo mwaka wa 19 wa Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, Nebukadinezari umutware, Nebuzaradani umutware w'abarinzi wari i Babuloni azi Yerusalemu, atwika inzu y'Uwiteka n'ingoro y'umwami n'amazu y'Yerusalemu yose. Uyu ni umurongo utugaragariza gutwikwa kwa Yerusalemu nk'uko Imana yari yarabivuze.
Inshamake ya kino gitabo. Igitabo cya Yeremiya kibanda ku butumwa bwo kurimbuka kwa Yerusalemu no guhanwa kw'Abayuda. Kuko tubisoma muri Yeremiya ibice 7 umurongo wa 30 kugeza kwa 34 cyangwa ibice 16 umurongo wa 10. Nyuma y'urupfu rw'umwami Yosiya, ari nawe mwami wa nyuma w'Abayuda waranzwe no gukiranuka, Abayuda baretse Imana n'amategeko yayo. Yeremiya yagerageje Abayuda ndetse yabahanuriye inshuro nyinshi abasaba kwihana. Twibuke ko nanone Yeremiya yagiranije Abayuda na maraya, nk'uko tubisoma muri Yeremiya ibice 2 umurongo wa 20. Imana yari yaravuze ko izagihana icyaha cyo gusenga ibigirwamana ku buryo bukomeye. Twibuka uko byanditswe mu Barewi ibice 26 umurongo wa 31 kugeza kwa 33. Twongere tubyibuke mu gutegekwa kwa 2 ibice 28 umurongo wa 49 kugeza kwa 38. Kandi Yeremiya yari yaraburiye Abayuda ko ubutabera bw'Imana bwari bwegereje. Imana yari yaraburiye Abayuda ibihe byinshi, kandi yari yaragiye ibatanga ibihe byinshi yifuza ko babyigiraho. Ariko imbabazi zayo zari zigiye gukurwaho. Yeremiya yanditse uko Nebukadinezari yabateye agatwara abanyamyuga babo ari imbohe. Yeremiya nanone yanditse uko abisirayeli bari baragomeye Imana. Twibuke cyangwa twibukiranye ibi bintu bitatu bikurikira. Abantu bose basoma bino bitabo bakwiriye kumenya neza yuko abisirayeli bajyanywe mu bunyage inshuro 3. Abayuda ntago ari abisirayeli, kuko muri iki gihe ubwoko bwose bwari bwariciyemo ibice 2. Bwa mbere Nebukadineza yatwaye abasore b'abanyabwenge harimo Danyeli na Saduraka na Meshaki na Bedenego, riba ijyanwa mu bunyage rya mbere. Bwa kabiri yatwaye abanyamyuga bose n'abanyabukorikori aribwo batwayemo na Ezekiyeli, iryo riba ijyanwa mu bunyage rya kabiri. Bwa gatatu nibwo Nebuzaradani umutware w'abarinzi w'i Babuloni yazamukaga kajya Yerusalemu agatwika urusengero, agatwika inzu y'Uwiteka n'ingoro y'umwami n'amazu y'i Yerusalemu yose. Ndetse Sedekiya umwami bakamuzana ari imbohe, bakica abana be imbere ye, barangiza bakamunogonoramo nawe amaso igihe cyashira nawe akaza gupfa. Ibi dukwiriye kubimenya. Yerusalemu yarasenywe. Nyuma yuko kugoma, Imana yongeye kugarura Nebukadinezari imugabiza Abayuda ndetse na Yerusalemu irasenywe, nk'uko tubisoma mu gice cya 52 cy'igitabo cya Yeremiya. Ariko no muri ibi byago Imana yavuze ko izongera kugarura Abayuda mu gihugu yabasezeranije. Nabyo ushobora kubisoma mu bice 29 bya Yeremiya umurongo wa 10. Ibyerekanaga ibizaba. Yeremiya igice cya 23 umurongo wa 5 kugeza kuwa 6 herekana ubuhanuzi bwa Mesiya wagombaga kuza, Yesu Kristo. Yeremiya umuhanuzi yamugereranyije n'ishami ryo mu nzu ya Dawidi, nk'uko bigaragara muri Matayo nanone igice cya 1. Yavuze ko umwami azima azaba yuzuye ubwenge no gukiranuka, ibyahishuwe 11 umurongo wa 15. Ni Yesu wavugwaga rero uzahagarara mu Bisirayeli nka Mesiya w'ukuri utanga agakiza ku bantu batoranijwe, nk'uko tubisomana none mu Baroma 11 umurongo wa 26. Ni ibiki twakwigira muri kino gitabo? Umuhanuzi Yeremiya yari afite ubutumwa bukomeye cyane bwo gutanga. Yeremiya yakundaga Ubuyuda ariko yakundaga Imana kurushaho. Byari agahinda gakomeye kugeza ubutumwa bukomeye gutyo ku bwoko bwe yakundaga. Ariko Yeremiya yumviye Imana, akora ndetse avuga iby'Imana yashakaga byose. Yeremiya yakomeje gusengera imbabazi z'Imana ku Bayuda kandi yizeye Imana amaramaje. Natwe rero dukwiye kwiringira Imana
kabone naho byaba bigoye gusobanukirwa ubushake bw'Imana. Ni byiza kumenya ko mu bwenge bwayo butarondoreka izazanira abana bayo ibyiza. Abaroma ibicumunani umurongo wa 28. Nguko uko dusoje igitabo inshamake y'igitabo cya Yeremiya. Yeremiya yahanuriye ubwoko bwari bumaze igihe mu mudendezo bw'Abisirayeli. Nyamara abubwira ko nibutihana gusenga ibigirwamana bwagombaga kubona ibihano bikomeye nk'uko Imana yari yarabivuze kera. Nyamara ntago bumvisha imbuzi za Yeremiya, ahubwo baramubabaje inshuro nyinshi mu buryo bwinshi. Ibyo byatumye Nebukadinezari abagabaho ibitero bitandukanye abatwara mu bunyage mu buryo bw'inshuro eshatu. Bwa mbere atwara abasore b'abanyabwenge barimo na Saduraka na Meshaki na Bedenego ndetse na Danyeli. Bwa kabiri atwara abanyamyuga bose, abantu bazi imyuga mu Bayuda bose abatwaraho iminyago. Ubwo yatwayemo na Ezekiyeli. Ku nshuro ya gatatu nibwo urusengero rwasenyutse ndetse abantu bose batwarwa mu bunyage. Ngo kuko abantu bagiye mu bunyage kubera kutumvira Imana. Uko ni nako dusoje inshamake y'igitabo cya Yeremiya. Turi mu bitabo by'abahanuzi bakuru. Turagushimiye rero mwene data mushiki wacu dukunda, uwamaze gukora subscribe kuri channel yacu ya VPM SPS channel yivuga ubutumwa, urubuga rukomeye cyane rwivuga ubutumwa, aho tugenda twiga amasomo ya Bibiliya yagufasha kurushaho kumva igitabo cy'Imana yawe ufite mu rugi wawe, wiga buri munsi, buri cyumweru, buri sabato ukagenda wiga igitabo cy'Imana yawe uko bukiye nuko bwije. Bye bye rero, mwari kumwe na missionary Eri Kiza Benjamin, naho ubutaha turebera hamwe inshamake nanone y'igitabo cyitwa Amaganya ya Yeremiya. Bye.